Shalom, shalom. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese aho muherereye. Dushimye data kandi kuri uyu munsi mwiza tuhaye kugira ngo tugaburirwe ifunguro ry'ubugingo. Tugaburirwe ibyo kurya byubaka umubiri ubugingo n'umwuka. Bidasiga n'ibituzengurutse byose. The Logos of God, Jambo w'Imana, utuku uramize ibintu byose imbaraga z'ijambo rye, ngo yumvikane mu byaremwe byose, mu matwi yacu, mu bintu byacu byose, kuko icyatumye abirema niwe byaremewe. Jambo yu turi kumubona muri Yohana igice cya 10. Aha Abayuda bamurega kwigereranya, Abayuda bamutekereza ko yigereranya kandi atigereranya rwose na busa. Ahubwo ikiri kuba nuko ari kubahishurira uwo ari we, kandi nabababwira tuyu ndiwe niwe muri we. Ku ruhande rwe ntibashaka kumwemera gutyo, ariko ubwo birumvikana ko ingaruka ziraba ko ku ruhande rwabo nabo batari bubyakire. So uwabyakiriye bari kumuziza ko yabyakiriye, bo banze kubyakira ku ruhande rwabo, banze nuko nawe abyakira. Mu gihe we yabyakiriye, ntibanashaka ko nawe abyakira, bashaka ngo abe umuntu usanzwe. Ubutumwa bwiza n'imbaraga y'Imana ntabwo ari ikintu gisanzwe, biravuga n'imbaraga y'Imana, the power of God, imbaraga y'Imana igushyira ahantu udahangana, ahubwo igushyira ahantu wima. Ubutumwa bwiza butuzamura ku rwego rwo kwima, si urwego rwo guhangana ibintu biciriritse biraho, ni urwego rwo kwimana na Kristo. Niho ubutumwa bwiza butwicaza, niho budushyira, niho budutereka, niho butwicaza. Imana ishimwe cyane kubw'ubutumwa bwiza, kandi ubutumwa bwiza ni Kristo Yesu wenyine utongeyeho ikindi. Nta keneye inyongera kugira ngo imwuzuze, arihagije kandi aruzuye. Nyamara ni muri uwo natwe twuzurira. Iyo tumubonye turibona, iyo tumubonye tubona data. Tubonye, twabonye muri Yohana igice cya 10, turi ku 37, havuga ngo niba ntakora imirimo ya data ntimunyizere. Well, icya mbere yarababwiye ati, nyuma yuko nshengewe no guhamya neza mu mutima wanjye, mu bugingo bwanjye, impande zose nshengewe n'ukuri kw'icyo ndicyo, ibyo ubwabyo bivubura imirimo y'ubumana muri jyewe. Nayo mpamvu Yesu yatuhaye formine nziza, aravuga atari ibyo nakoze namwe muzabikora, ndetse n'ibiruta ibyo byari n'ibintu byoroshye. Avuga si ikibazo cy'ibyo nkora, ni ikibazo cy'icyo ndicyo. Nimwumve icyo ndicyo namwe, kandi nicyo mbagize cyo. Ibisigaye ntabwo ari ibintu bikomeye. Igikomeye ni icyo nakoze kubagira icyo naricyo mutari muri cyo. Buri umuntu akubwiye ngo ukore nk'ibyo akora, keretse umeze nkawe. Now, nibwo bwa mbere tubona atwisangiza data, yaratwisangije biciye muri Kristo Yesu. Kristo Yesu niwe waruzuye data mu gihe yambaraga umubiri, ubwo twahise tuba included, twahise natwe twuzanwa muri ubwo bumana. Niba ntakora imirimo ya data ntimunyizere. Oh my goodness, wumve ari kugarantisa ngo nuba konvenki, niwemezwa neza mu cyuri cyo wagizwe na Yesu, imirimo iri mu murongo w'icyuri cyo izatangira gutoboka nk'amasoko ubuzima bwawe. Nta ngufu ushyizeho, byitwa imbuto. Abantu bibiri ivuta imbuto z'umwuka, ntabwo ari imirimo ya kamere, bivuga imbuto z'umwuka.
ni imbuto, results. Imbuto ni umusaruro wi uvuye ku giti, you know. Ntabwo ari ibintu by'imirimo. Hano ari kuvuga ngo mwicyo mukene ni ukuba convinc, ni ukwemezwa rwose muri mwe ko muri abana b'Imana. Kandi ko bivuze ngo ubwikizuye data kirabuze ngo nimuba convinc, nimwemezwa nuko kuri imirimo ya data, wumve, izatoboka, izatemba mu buzima bwanyu byoroshye. Kuko igikomeye n'icyo muri cyo ni isano ufitanye kurusha ibyo mukora. Ibyo mukora bizahindurwa rwose no kuvumbura no kwemeranya n'icyo muri cyo. Icyo muri cyo nacyo gituma ibyo mukora atari ibintu bikomeye imbere ya data, si ibintu bitangaje. Icyo uri cyo kuko areba imbere mu mutwe, areba icyuri. Icyuri cyo rero nacyo yahinduye mu murimo we w'igitangaza, yahinduye icyo turi cyo. Ngo ibyo turi byo hindura ibyo dukora. So nicyo gituma avuga ngo niba rero ntakora imirimo ya data ntimunyizere. Yaragira akababwira ati muri make buri murimo wose mwabonye nkora ni igihamya cy'icyo nababwiye cy'icyo ndi cyo. Ubwo ngende kubereka ngo Yesu ari kuduhishurira hano ngo iyo umaze gucengerwa ijana ku ijana n'icyo uri cyo, ibyuzuye icyo uri cyo, icyo uri cyo gitangira kwisandaza no kwigaragaza umunsi ku wundi mu buzima bwawe. Nicyo gituma mu murongo wa 38 akatubwira ngo ariko ninyikora nubwo mutanyizera mwizera imirimo ubwayo. Suri kubona aravuga ngo okay, hari icyo ndicyo ntikigaragara, you know. Nkuko n'uyu munsi hari abana benshi b'Imana nubwo inyuma ushobora kubihakana, ariko imbere ari abana b'Imana. So hano Yesu we yari ari ku rwego rw'avuga toke icyo ndicyo imbere kiri no kugaragara inyuma, cyaje n'inyuma. Kubera iki ndabisobanuye neza, mbizi neza. So abana b'Imana biri imbere bitagaragara inyuma, nicyo gituma ukeneye ubu butumwa bwiza ngo bugufashe kuba convinc, kwemezwa cyane icyo uri cyo, hanyuma ibiri inyuma nabyo bizahinduka byoroshye. Ariko ninyikora nubwo mutanyizera mwizera imirimo ubwayo, kugira ngo mumenye neza yuko data ari muri jye nanjye nkaba ndi muri data. Uri kubona ikiri kugarukaho, si no kurata imirimo ya, ari kuvuga ngo imirimo ikwiye kuba nayo igisobanuro. Ibyo bingaragaraho nabyo, intego yabyo ni ukwerekana my union, my oneness with the Father. Iyi mirimo nayo ni ukwerekana ubumwe mfitanye na data, nta kindi. Mwibuke ubicyo ashaka gushyiraho nk'urufatiro, ku establishing, gushyiraho ni iryo sano yo kuba abana. Ari kuyiha uburemere budasanzwe, avuga ngo arega n'iyo mirimo zinjira ngo murebe imirimo mu mpimbazo wakoze imirimo ya ngo ni ukugira ngo mumenye neza yuko data ari muri jye nanjye nkaba ndi muri data. Urabizi asenga isengesho ryanjye yaravuze ngo icyo gihe muzamenya ko muri muri jye nanjye nkaba muri mwe na data akaba muri. Muri make niba data ari muri we, ubwo ari gushaka kwerekana muri mu bumana bwanjye data ni uri kugaragara, mu bumuntu bwanjye ni mwe muhari. So nimwemera ko data ari muri nje, ubwo muri makeya na iyo ni inzira ituma namwe mwemera yuko data ari muri mwe. Kubera iki? Muri humanity of Christ, muri imanite, mu bumuntu bwa Kristo Yesu niho muherereye. Mu bumana bwa Kristo Yesu niho data aherereye. So ubumana n'ubumuntu buri muri Kristo Yesu burerekana umuntu n'Imana. Muri makeya nimwemera ko data ari muri jye, ubwo nimwahakana ko ari muri mwe. Kubera iki? Ndi sample yanyu, ninjye shusho yanyu. I am what you should know about yourself. Ndi icyo mukwiye kwimenyaho, mukwiye kwimenya. Icyo mukwiye kwimenyaho ni jye, ninjye shusho y'icyo mukwiye kwimenyaho, ninjye shusho y'uko mukwiye kwibona, ninjye shusho y'uwo mukwiye kubona. Uyu ni Yesu. Oh my goodness. Ariko ninyikora nubwo mutanyize mwizere imirimo ubwayo, kugira ngo mumenye neza yuko data ari muri jye. Data ari muri jye, you see, data ari muri jye. Kuko umwana bivuze ngo data aramwuzuye, the father's features, ibigize data byose biri kugaragara muri uyu wundi yitwa umukundwa,
aramwuzuye aramujojo bamugaragaraho naravuga ngo data ari muri je icyo nicyo gikomeye icyo nicyo gikomeye shako mubona icyo nicyo gikomeye aravuga ati urabona niyo mwaca mu kwizera imirimo ikomeye nkora ndagira ngo basi musoreze mu kubona uwo ndiwe niba mutatangiye mwemera uwo ndiwe reka nkora imirimo iyo mirimo bakuru ribaza nibahishuye uwo ndiwe muri make ari kubafasha abantu bayuda ko barebaga inyuma n'abantu b'inyuma n'abantu b'umubiri ni idini ry'abayuda nkuko hari idini ry'abakristo nyine abakristo benshi bibera mu idini ryitwa idini rya gikristo kandi ubundi idini rya gikristo niribaho ibyo ni ibyahimbwe n'abantu bari muri psycho za gikristo ariko ubundi habaho kristo n'ubuzima yazanye data yaduhaye biciye muri yo kugira ngo adusangize ubumwe na data simple na iby'idini ni ibyo abantu bihimbiye baniyongereyeho ibyo rero birakwereka ngo ari kuvuga ati iyi mirimo nkora kugira ngo mumenye neza yuko data ari muri jye kuko icyo nicyo gikomeye sinshaka bizigara ngo bisigare muvuga ngo muzi imirimo twe dukora no ndagira ngo musigare mwirata mwishimira kimwe data ari muri njye nawe ndi nanjye ndi muri we data ari muri njye nanjye ndi muri we data ari muri njye iyo sano iyo union ibimwuzuye biranyuzuye ibimuvamo nibyo bintembamo you know icyo kintu icyo nshaka ko mumenya Yesu nicyo ari gutinda aravuga icyo nicyo nshaka ko mumenya ngo nanjye nkaba ndi muri data iyo union ubwo bumwe iyo sano aho ngaho niho nshaka ko muturaho niho nshaka ko mwicara aho niho nshaka ko muguma Yesu ari kubigisha abana ba Yuda ari kubasobanurira gerit mubyumve mubyaki yuko iki kiruta ibindi byose isano iruta ibyo nkora isano iruta ibyo nkora icyo ndicyo kiruta ibyo nkora mu yandi magambo nanone icyo ndicyo nicyo kiri kubyara ibyo nkora niba mugiye kumenya mumenyere muri kamera yanjye mumenyere mu isano mfite mumenye by the way ari kutubwira nibanga urabizi arijye abantu babashaka ng'imbaraga izindi mbaraga n'ibintu nk'ibyo by'imbaraga ari kuvuga ngo mwumve ibanga n'icyo uri cyo ibanga ni ukuvumbura isano ufitanye na data we gushaka kusa n'ushaka data nkawe utari umwe nawe we kumwiruka nk'umushaki we kwiruka nk'umushakiri kasikasi kandi ari muri wowe we kumushakira ikusi kandi ari muri wowe we kugira attitude y'umuntu utemera ko ari muri we nk'uri kumushaka ari hanze yawe we gushaka imana nk'aho iri hanze yawe we gushaka imana nk'aho ituye kure yawe we gushaka imana mu buryo wihimbiye cyangwa wumvishe benshi bavuga aravuga ngo vumbura iki data ari muri jye nanjye ndi muri we uzi iki kintu nicyo gikomeye to accept that God is in me and I'm in him kwemera ko data ari muri jye imana iri muri jye nanjye ndi muri we icyo nicyo dukwiye kudevelopa kurusha kubishakira mu buryo twihimbiye butari bwo shalom shalom urukundo rurusha byose